Karo, tubwire ko iyi ngiyi ari ikidari. Ntabwo ari ikidari, ni isafuriya. Karo, kandi nzi ko ari ikidari. Mwose turi kwibona neza ko ari ikidari. Urambaza iki kuva mukamusoni? Umusore yagicuranga. Oya, ngiye kugitonoza ibitoki. Ubwo Karo, ikidari kije gitonora ibitoki ni ukuri? Si mukamusoni, kubizi neza ko bagicuranga batagitonoza ibitoki, urambaza iki kandi? Ntabwo Karo, wose kumwe amagambo y'akaminura muhindi ni ukuri. Si mukamusoni, amagambo ya kaminuza muhini nkubwiye nayahe? Urahakikora repetisiyo ko ndiko rwata ibirayi, wakomeje ukabihata nanjye ukandika. Ni urwego ni rwata ibirayi. None uri gukora iki? Ni gutwara imodoka. Mukamusoni, uri gutwara imodoka cyangwa uri guhata ibirayi? Ko si ibirayi ndi kubihata hehe koko? Ubwo noneho amaso yanjye urabona yarapfuye. Ni imika amaso yanjye afite ikibazo, ubwo njyewe uraza kumwirengagiza koko? Mukamusoni, ubu koko ibi bitaba ari ibirayi uri guhata, wagira ureka kubesha. Ikibazo cyawe tuje wumva. Ngaho bifata uko ubishaka, niba ushaka kumva ko ntari guhata ibirayi, njyewe ndi gutwara imodoka. Ibaye iki koko? Cike. Iki ngiki ubona ntabwo ari ikirayi buriya. Kinkuye imbere Karo. Nzaba. Ndeba iki? Uje ubyuka wanduranye kubwira umunabi. Jeje nibaza umushinga ugira akayoberwa naho ukura. Ntabwo mukamusoni kuvuze uti kambyuke nze niko repetisiyo aha ngaha hanze, ko ntari nzi ko ndagusanga, ukaba utangiye kunzakuriza, ubu ugiye guhatira mu nzu ukareka ukakicurangira. Ariko se Karo, uje gucuranga ikidari ntabwo uzi gahunda dufite? Ko utari kwitegura ngo uhindure imyenda, ubwo n'amasaka dusize ni ukuri. Mukamusoni, gahunda zitsaba gukuramo imyenda ngakuramo rino koti zo kuransigiye, ntabwo nansijamo urijyana. Ariko Karo, wibagiwe ko twapanze na bagafishi na bakarekezi n'abagore babo ko uyu munsi tuzaja muri pariki? Ako mukamusoni, Iki? biriya bintu twarabivuze, mugira ngo nanjye ndimo kubabwira ngo nzaza. None se aho utazaza ni hehe? Umuntu w'umugabo abwira ikintu utazakora? Ako mukamusoni, Iki? ngiye nifate ngire muri pariki ntari zinshwanyaguze. Ariko Barakubesha. nyagasani Karo, ninde wigeze mu bintu utari yatwashwanyaguje? Mbese mukamusoni, iriya ntare ni mwene wanyu, iriya ntare ni mama wanyu, ni so wanyu, ku buryo uragenda ikakurebera izuba ntigire ikigutwara? Nta ntare zirimo Karo, ni ibyicungo, tukajya iminyenga, tukazenguruka, tukaja tuja hasi tuja hejuru. Si ibyo ngibyo kabira by'abana baja baja. Hanyuma si iyo minyenga nara ku rusengero kwihari, mwese tukaja ku rusengero tukaja kugira minyenga, none nituje muri pariki. Ariko abantu b'abagore n'abagabo biyubashe, urabizi uri umuyobozi w'icyumba cy'amasengesho, ubona turi kubwira biriya byicungo wagira ngo iki? Erega parike iri ahantu hihishe. Mukamusoni, nuko abantu baja bishira hejuru bagapfa. Ukizwa n'iki ariko? Muri pariki Ugurizwa n'iki? uzi ibisimba, usibye n'intare uzi inzoka ziba ziriyo, uzi impyisi n'ingwe ziba zihari. None si ibyo byose wabyemeye utari bubikore, tuje tuvugishe ukuri. Mukamusoni, ibikore namwe agasuru koko. Oya, Karo. Umuntu asanga agasuru kamuvugisha amagambo, namwe mugire ngo ni ibya nyabyo. Turi umuntu w'umugabo, tushaka kuvuga ikintu utari busohoze, tambuka tugende. Ahubwo ngenda uje kwambara, nanje ngiye gusoza bino birayi nsige mbiteretseho. Mukamusoni, kuko Imana ifite ibibazo nimba uzi ngo ndajana nawe muri pariki. Ntabwo twari kujana ko wabivuze uri umuntu w'umugabo, turi mu bandi bagabo. Ese ugiye kuba umugabo w'umugore noneho umenye ngo ngiye mpagarariye urugo? Hanyuma ko ndi umuntu w'umugabo rero, bivuze ko ngomba kwishora imbere y'intare zikanja Karo, tugende. Izo ntare kuko niba zirakujya koko zikujya, nzashaka abandi bagabo. Mukamusoni, nanjye nzikuriye nashaka undi mugore, ariko ntaho ndajya. None se ikibazo kiri? Tugende, uwiragiye undi azashaka undi ntakibazo. Ariko mana y'isi n'ijuru. Oya, Juliet. Nitujya kuvuga ikintu utari buhagarare ngo oya, tugende. Ako mukamusoni. Turagenda Karo, tukaje ushaka kungira Nimba mwumva mushaka umusazi muri nimba mwumva rubanda. Mwahaje ubuzima wowe n'abagafishi n'abakarekezi, mufate inzira mugende, ndasigara hano, ndasigara ndi Icyo gitekerezo uri ko ari wowe wakizanye, ariko Karo. Ariko nakizanye nasinze mukamusoni, nose ntirane namwe agasururu. Ni ngaho genda wongere wumve ko wasinze, ko tugenda usoza ikintu wakoze. Genda bakarekezi bose Ubwo babwiye. se uri umuntu wo gushukwa n'agasururu? Genda babwiye ko nagwaye rero ntarajayo. Jewe nje kubesha Karo? Jone ko ukijijwe sinshobora kuja kubesha. Tambuka tugende. Iyo ntari iraza kugufata ikakujya turi mu bandi ikagutoranya, ubwo rero wayiryoheye, ndashaka undi mugabo. Muzakuja kubesha ko nagwaye, nose urabizi ninje watangiye bambwira ico gitekerezo utanga, nari nasinze, none ndagenda mve mu bandi bagabo mbwira ati sindajayo, ariko watanze igitekerezo. Si ico se ndikubwira ngo tambuka tugende nyine. Umugore wanje genda uvuga ati Karori yagwaye ameze nabi, tugende. Jewe Tumusige. nje kugwaza neza ngaruka nsanga Imana yaguhanye wagwaye, ariko woje ureka nje ko ntashobora kwatura amagambo kayo ngaho. Mukamusoni, we nagwara nakwivuza ngakira gose, intari ndi akaguru wakansubizaho. Ntabwo ngo witarira gukura mu bandi bose, twese zigufata ikujya, twese nitujya nta kibazo. Tiwumva. Ndashimwa. Tiwumva nyuma ko zitangiye kumoka ahaha. Karundi ko bitoroshye. Mukamusoni, ungu sibira kubwira koko. Ubu muntu uri kumwakirwa ugiye kuja muri santare muhamwe woje ugafata bino birayi ukabijana tugateka tukirira. Karomba binzane bihatire mu nzu aho. Simbi nakubwira se muhamwe uri kuja mu ntare zigushwanyaguze. Oya, zana tunata ko turafunga inzu. Tujya tujyame. Ningo Sone ngiye kugwa hariya.